Ja, okay. Ndongeye kubasuza rero ni Anacreating nk'ibisanzwe ni kuri Hose TV. Nayo mbabwire ngo tugiye mu rugendo yobokamana kabisa nk'abanyeshuri uyu munsi nk'abanyeshuri ndi biga muri Groupe Scolaire de Para twadufashe urugendo twerekeza ahazwi nko ku butaka butagatifu mu karere ka Nyaruguru ni Ikibeho. Byinshi turaza kubirebera hamwe, turaza gutembera hisha agiye hatandukanye no muri byinshi bigiye bitandukanye turaza kugenda dusobanukirwa amateka agiye atandukanye. So rero ndakubwiye ngo nuze gucikwa ni Anacre kuri Hose TV. Ciao ciao. Nundi ni Anacre nk'isanzwe nuko nababwiye n'urugendo nyobokamana ku butaka butagatifu mu karere ka Nyaruguru ni Ikibeho cyangwa se kwa nyina wa Jambo. Nkuko mubibona rero twamaze kuhagera, ubu tugiye kwinjira hanyuma turebe akantu ku kandi, turaza gusobanukirwa byinshi ku mateka y'Ikibeho, ibyaharanze n'ibindi byinshi. Muraza kumenya n'ibindi byinshi mutari musanzwe muzi byabereye ku butaka butagatifu kwa nyina wa Jambo Ikibeho. Ni Anacre rero, reka nze dukomeze hanyuma twinjire turebe n'ibindi byinshi. N'andi mateka menshi y'ibyabereye hano bya Kibeho cyangwa se ubutaka butagatifu kwa nyina wagumirije kubisugi. Amen, amen. Yesa, nkuko mubibona rero tugiye gukomereza n'ubundi ahavomerwa amazi y'umugisha cyangwa se kwiriba ry'umugisha. N'ubundi tugiye gukomeza tujya kuvoma amazi. Nundi turacyakomeje urugendo na Hose TV rwo gutembera ku butaka butagatifu kwa nyina wa Jambo ni mu karere ka Nyaruguru ahazwi cyane nk'Ikibeho.